ijambo rivuga ngo Pastor Germain and Prophet Ganza, we love you. Ndi gusenga sengera babana nibajije ikibazo. Hari umuntu wamamagaye aribwo ejo nashize amanga kwabwa mutuza umutima Imana iri muhande rwanyu. Hari umuntu wamamagara arambwira ngo akeneye kumbwira ibyanyu. Ndamubwira nti ni karibu madamu. Bibaho reka yihere umudamu namwe mukomere Imana mu masa ko se mwabikora gute mufite amata. Muhe nawe mwinywere. Hari abavuga ngo ibi ni iby'abanyacyaro nacyo. Atambuke aze. Imana ishimwe. Kongere tuyizamurire icyubahiro. Imana ishimwe. Amen. Reka nanone kandi mpamagare Pastor Germain atambuke aze hano. Yes. Yes. Nagira ngo rero muhindukire mwebwe mu ndebe gutyo muhindukire muhagarare mureba hanga kugira ngo turebe Imana ishimwe cyane. Haleluya. Reka mpamagare mushuti tambuka uzana agara iruhande rwa Ganza. Imana ishimwe. Igituma ushatse ngo muhaga samukoraga kurupe nyine gatoya ikiri imbere gutyo. Okay, wonderful. Ganza nawe gira hano gutyo tambona mu maso. Hanyuma Victor niwe shaka guhamagara ahangaha ndetse na Jackie. Hanyuma hano nta bintu byo kureba inyuma ahubwo ni ukurebana nanjye Pastor John. Mwe mu mpanga amaso mundebe kuri Yesu. Namwe muri aha ngaha ndashaka ngo murebe hano kuko hari ikindi gikorwa kigiye kuba kandi kikaba kubera inshuti z'abana bacu. Ntabwo ngushaka wenyine effect. Okay, time is this. Nimbi cyongereza nkivuze neza. Tugu hai
ufateho ugisigara okay like this hanyuma hagararire yes ashime hanyuma na ushakisha uburyo uhagararire inyuma y'umukobwa wawe inyuma y'umukobwa wawe inyuma imana ishime yes ashime cyane ngaho muntega amatwi hano handitseho ijambo rivuga ngo Pastor Germain and Prophet Ganza, we love you. And it's ngo, we love you. Isobanuye ngo turabakunda. Ibi bintu bikozwe mu izina ry'itorero. Yes. Kubera iki? Iki kindi Imana yakimishuriye ndi gusenga. Mubuzima bwa Pastor John amateka yanjye abantu benshi barayazi by'umwihariko pasi we wamfashije kugira ngo nzamuke pasi ngushimira umunsi ku munsi iyo mbonye ibintu nk'ibi mpita ntangira kukwibuka duhura ndi kurira marira no kuvuga ari ukunyobora icyo navuga ndabyibuka yes ariko Imana ijya ibasha kureba wa muntu wariraga amarira nta muntu n'umwe umwitayeho Imana ikamuhagurukiriza abantu bakamurwanirira intambara z'imiza atazi akava ku rwego rumwe akajya ku rundi ndi gusenga sengera ababana nibajije ikibazo nivuga kubera icyo ari gihe bahisemo ngo mbabere umushumba na nubwo baje bavuge ngo pastor turashaka kukwishyura nk'uko n'abandi bishyurwa kugira ngo ukunde udusezeranyo ya barambwiye turashaka kuba abana b'itorero tugakurira mu itorero uyoboye ukatubera umushumba ndavuga mana uyu ni wa wundi wavuzweho amagambo menshi n'ibintu byinshi numvise amagambo bari kuvuga baba reka mbabwire barokora abantu babivugaho ariko Yesu we abikoraho abantu babivugaho ariko Yesu abikoraho abantu bakubeshyera abantu bagufataho ijambo abantu bashakisha uburyo bagukoza isoni ariko Yesu azakurinda isoni nifuje kubabwira yuko tubakunda ibindi kuvuga ntabwo ari mu izina rya jyewe Pastor John ubona uriya mukobwa Jackie ukabona Victor ukareba abandi dukorana baraye amajoro genda bahamagaye saa sita z'ijoro kuko ndabayobora ndababwira hari ikintu dukwiye gukorera inshuti yacu umwana wacu mugenzi wacu dore yagiye ku murenge mbafite umurimo kuri radio sinabona uko njyayo ariko ndavuga nanjye reka mbe ntegura ibindi bave mu bwiza binjira mu bundi bave mu birori binjira mu bindi bakate keke ndetse n'izindi Prophete Gan turagukunda ariko ikirenze kugukunda ni Imana yo mu ijuru igukunda kurenza uko tugukunda ikindi nababwiye Imana irabashyigikiye muhumure abantu baravuga ariko Imana igakora abantu bashakisha ibyabakoze isoni ariko Imana ishakisha ibyatuma mwambara icyubahiro mu kubahisha Imana muzubaka hanyuma bafite iyi keke ndashaka gutangira itangazo ni umunsi wa mbere tubaranze hano mu itorero nagira ngo mpereze amahirwe buri muntu wese n'abadukurikira hano kuri online umuntu wese ufite impamvu yatuma Pastor Germain n'uwitwa Prophet Ganza badasezerana kubana nk'umugabo n'umugore imbere y'Imana azaze hano nimero yanjye ya telefone ni 0789 26 4 6 0 iyo niyo nimero nkoresha haba kuri WhatsApp haba na hehe iyo mpamvu uzayizane ndi umushumba wabo n'icyo uzabasezeranya iyo mpamvu uzayizane tuyigenzure bityo mbatangariza hako ntazabasezeranya iyi ni inshuro ya mbere mbaranze buri cyo utekereza mu mutima icyo wumva bakubwiye iyo mpamvu wumva ufite watanga ituma tutabasezeranya nko kuba umugabo n'umugore imbere y'Imana uzaza uyitubwire
imiryango irakinguye niyemeje kukwaki hari umuntu wamamagaye aribwo sho nashize amanga kwabwa mutuzu umutima imana ni muhande rwanyu hari umuntu wamamagara ambwira ngo akeneye kumbwira ibyanyu ndamubwira nti ni karibu ubakeneye kumbwira ibyanyu ariko naramubajije nti wabuze uwuhamagaye wari we waba witeguye ibyo uje kubwira ubuhamagaye nimba hari ibintu nzi John ndiyizi nzu wandi we muri Kristo Yesu nabyisungigisha nazagira umuntu nyinisha muri ibi bintu byo kwa Yesu nakurikiye umwe wankuye guhe ku mwana akangira umugabo akamiye imikoro ngo nyifate ntuzankinishe mafaranga nayawura nayakorera ntuzansuzugurire ku mafaranga yawe ahubwo uzampa agaciro nubona binanira uzagira icyo ukora kugira ngo mbishobore oriyo yo kunkoza isoni Imana ishe nukuri kose mwitorero turabakunda kandi turanezerewe ku bwanyu mwashigikiye aba bana hanyuma Jack ongera utambuka uze hano Jack you come here icyo wavuze mana we ugikurikiranga imyaka ibihumbi ukagisohoza Icho wavuze kubigeza ugikurikirana imyaka ibihumbi ukagisohoza Haleluya wasezeranyije ganza kuza mugeze kure nukuri mana we urabikoze we wasezeranyije aba bana bawe mana we kuzabakorera bikomeye mana we urabikoze mami mana we Ujikurikirana imyaka irihumbi ukagisa mami mana icyo wabuze ujikurikirana imyaka irihumbi ukagisa Yes, dore ni baba ukase. Ni baba ukase.
bari kwibaza ngo tukate haranditse ngo we love you nkabura amafoto ahanga bara ukaze singa tubasane yo umugisha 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 abombi ntabyaze atashira ariko bara ukaze Yes. Eto pita. Lebe be kosita. Pete kosita la bo. Ego. Umare rurats. Eka nemere. Ubaka kanya re. Ndasha mugende mu. Unubo me. Muse. Zijane mbira kubatiria. Sibibi. Ahuwa nizisa. Imana izaba murikira iri nitangiriro abantu barabakunda Imana irabakunda izabahuza n'abakomeye izabacira inzira izarwanya ibibarwanya izabarwanirira muri byose kandi muryoherwa muryoherwa haleluya undi muntu ni Zibyonibwira kubagirira si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbare mu mutima wibizaza ndabakunda ngaho mugende mubwira babaho Uyu ni umunsi wa uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu bagiye kurushinga tubasabe igisha data wera wo mwijuru Jackie Atambo. Jackie Ndamushaka hano.
You come back quickly. Yes. Kwiriwa rya mashine. Victory. Imbaraga zawe. Charo, Nacho, Ningwe, ahubwo ibindi nababwira no kubiza impamvu mugiye gutera intambwe mwigendera gace hariya mu byicaro mugende n'uturahure twanyu n'ababaherekeje babagende inyuma ntago bagenda mbere n'umugati baze babatunganiriza ubundi bawubahe batunganiriza mutambuke rwose Nga